hageze baba geze happy muri metro sitageze muri 300 atanzwe reka turebe hano reka turebe ikirori kigaranga turebe ushiranga haru wa mbere turi birori bikomeye cyane dore komiseri alpha komiseri wa mbere arakase igare riri happy atanzwe komiseri wa kabiri na baraje reka turebe ibirori by'igare bikomeye cyane atanzwe kandi igihugu cyose no hanze y'igihugu Esperanza kuko hari n'abandi bajya bashaka gukora nk'ibyacu ariko bo